Uragenda uri kumwe. Uyu musore yaje kuntu imyenda yanjye yaza kuyijyana cyane, ntabwo twabona. Uyu nguyu ajya kuzijyana agacira imyenda, nanjye nsanzwe nkiyo. Iki ngiki buri giciye kure muzikuramo. Urabona ko oya, reka mbabwire, murabona kumfasha iyi myenda nuko isa n'iy'urubaho. Ese Uriyemera ngo ni umwenda? Urafite iyi myenda? Uriyemera mwana? Kandi abiyenze. Namwe rwose murabyumva. Kuramo ntabwo yego, ntabwo Kuramo. Murazi. Kuramo. Kuramo. Oya, ujya kwiyemera ku bakobwa. Basi reka nkubwire. Aho. Reka dutembere tumwumve n'amahumbezi mani ubona, reka cyane yumva n'ukuntu nyine nakoraga. Umva habaye heza rero. Haratuje mu mahumbezi, umuntu akajya aza kuhaganirira. Habaye heza pe, ntari reka duhagarare hano mani turebe no hakurya uko hameze. Sha, hasi hararyoshye. Hatameze neza. Sha, hameze neza gusa nyine. Cyane kandi. Kabisa nta ribi hose, umuhanda urabona ni kaburimbo. Urabona wa aha hantu. Abandi baba Wagira ngo ni urubindo. Ahubwo njye uranamugiti, reka nkubwire, reka nkubwire, urayanyanga cyangwa ntiyanyanga? Mvugishe ukuri, yanyanga se yitwaje ikimana? Ntabwo yanyanga. Nasa wigeze umutereta? Byibura wigeze umuvugisha hariya? Nawe urengera uragiye biranga, abandi basore b'amaniga yanjye biranga, ubwo se wowe mani, wowe wumva Reka nkubwire. iyi mikabutura ni Noneho harakuze. Aragoye mani. Njye nzagerageza njye se ko mfite ibyangwe, njye ibyangwe byanjye bwite byanjye. Cyangwa ufite ariko cyangwa njyewe. Njyewe se uri kumubona papa wanjye afite imodoka. No kubwira wewe ugumye, reka nkubwire, gahunda rwose ni ukugira mwiyemere kugira ngo azamubwire uriya mukobwa aramuzi mani. Njyewe kuko reka nkubwire, afite imodoka na botike nziza cyane ihenze wa musore we, hano muri iyi Kigali. Ntubone inzu nuko ndi muri aya mashyamba mani, papa ni umukire kandi nanjye afite umugabane umwe yamuhaye mani, agace kamwe n'undi ugatwara. Hano ubu ni ukwirinda imbere. Aha ngaha ni ukugira ngo mbone amahumbezi mani, niko mba mbikumbuye. Ahubwo reka tugire gutya mani, njye kumufatiranya, kajye gufatiranya kiriya cyana mani, nasubirayo. Agira gati tuguma twiganirira. Okay. Uriya ntawe ushobora biriya bikabutura se. Arega abana babo. Amani, biriya bikabutura aba yambaye. Baba basa neza ntiyamushobora. Ntawe ushobora mani, biriya bikabutura aba yambaye. Creeper. Oh man. Creeper. Oh man. Kanzu. Yiriwe cyane. Hey, sha, ndabona mwe mama mwarasirimutse mwibereye ikibugo kumera cyane boss we. None se nyine sha birahenda nyine, ese uba wibereye aha ngaha wararyoshye, isi yarakugaburiye. Nimba nicaye ahangaha iwanyu, ahandi iwanyu. Abandi bana disi mwana nakwangirije inzu simbizi, ariko ngo ni ugufaranga gusa n'uwegera hirya. Ko gukoropa hano biba bigoye, kandi usanga abakozi benshi cyane. Reka niba wenda nakuramo udukweto nta kibazo. Nabyo bikuyemo nta kibazo, ukandagiraho nta. None se hari ikintu nje gusa rero nyakubahwa, wamfashije ukantiza imyenda, ko hari igiko ngira ngo njye mu mani bantumire kandi nta myenda afite. Imyenda? Imyenda nyine mani. Yo kugira ute? Hari ikintu ngira ngo njye mu bosi, mumfashe rwose muntize imyenda. Ni imyambaro mani, ni imyambaro, inkweto n'agapantaro n'agapira. Basi none se ubu nagukorera iki kuzi ko nta mafaranga mfite kuko nakugura? Ushaka gutira imyenda hano iwanyu? Untize imyenda abantu, untize imyenda. None se uri kugira nuko nishimye ubu nambara ibi ngibi? Dore aya masogisi n'umuntu yanga binini kuko nambara bukigira ngo nibyo nigure abandi. Abasore b'iki gihe. Nyine mani wowe ngo Abasore b'iki gihe baranyobeye. Ngewe ubu ngubu waraye inkera utegereje ngo ijoro ryari ryanze gucya ngo uraza gutira imyenda hano kwa Ruganda. Aho bakoze wamfashije koko, ko icyo wambwira cyose nakigukorera kuko kandi None se imyenda wa muntu we agenda agira ngo utize imyenda yanjye. Ibyo se nacyo bivuze wowe upfa kuntiza rwose. Yewe, cyambere cyose uzatuma aho ushaka, ariko aho kuyikuntiza abandi kiba Gusa kigusa. Ndabona uteye impuhwe, reka ncyo kuyikuba n'ubu mva kuyikuba. Nanjye ndakwiye kukubwira rwose cyambere. Rero kuri uyu munsi warara udapfuye wenda. Wawuciye. Nawe Umva bose, icyo uzana gusaba cyose nzakigufasha. Genda, ugenda uzaze ku bandi. Yewe, ugiye ntugire ngo ni ahandi kaka. Bana katinze wawe. I don't want peace. I want problems always. Jesus is Lord. Imeze ute? Iminsi myinshi pe kubona cyagiye ntabwo nzi. Njye narakubonye bantu ko buri isi yari yaguteye gusa shaka umwana mwiza. None se nyine burya naguhamagaye nimugoroba kuri phone n'iyanjye nayisize mu rugo nuko ntashatse kuyizana. So ntabwo nayizana mani, iraremera, iramvuna, iramvuna. We ni gatoya ahubwo se mwana nyine se wowe wari umeze neza? We numva ndagukunze rero, ndavuga ati abantu wakuhamagara tugahura tukavugana mwana. Ntabwo byakunda ese ubwo nyine wowe kubera ko bitakunda kuko nta icyo mbaye, ntacyo mbaye. Umva, imishinga ndayifite aho hose ahangaha ni kwa papa, nuko buriya naje kuhatembera nyine ngo ngire imitungo ya papa nuko tuhahuriye. Telefone irabitse mani, telefone nuko ntayize rwose. Iyo naguhamagaje gusa nawe nakiriye. Yeee, ese ubwo uri kumva? Mukiresha. Noneho rero reka nkubwire rero, hariya hakurya hose urabona ari amazu ni aya papa, ni ibisanzwe. Njyewe nanjye ngiye mfitemo nanjye bani imigabane yagiye ampaho nyobora. Buriya ntugire ngo nanjye sinyobora. Wabibonye, ni byiza kandi urabona uba wambaye neza sha, nanjye nta kibazo pe. Mbese ubona utankunda ngo ntabwo siko byakunda gusa ikibura ni igiki koko? Reka byarya nyamara urebye neza ni ukuri kw'Imana mwana. None se icya mbere turi mu mitungo kwa vesi nta birenze inanga n'uwadusanga wese ubu niwe n'uhadusanga ntiwikangemo. Niyagira n'uwadusanga ntiwikange, nta n'ikibazo mwana. Jesu! Ubwo ngubwo ahangaha ni iwacu. Umva, ahangaha gusa twebwe tuba mu nzu iruta iyi ngiyi, ntawe ihise twakirirwa tuyibamo twese twahanajyana rwose pe. Ariko twavamo kandi twavamo pe. Umva rero pe, ahangaha ni iwacu gukoresha ubu gutya. Umva, ubu nanjye ndi landlord, ntugire ngo ni ibindi bintu. Ahangaha rero siho dutuye. Ahangaha njye ndaza nkishyuza uyu n'umuryango n'umuryango, ndaza nkishyuza narangiza. Oh shit! Oh shit! Wowe bwite. Se muganga uteye uturuka. Ubundi rero ntabwo nakunze kuhamenya. Ndetse kuje hano nyine. Boss nako, none se boss nako Ruganzu nako boss. Ntabwo ari boss nyine, uko ari umuturanyi. None se nyine wowe kuje hano? Ahubwo afite icyingenzi. Genda nyine, genda ukomeze gahunda. Ngende? We nta n'ikibazo. Njyewe ngende? None se ushaka iki? Kumbe njyewe waje kuntira imyenda ariyo uzanye ku giti cyawe. Jesu! Dore kuko ubu ngubu koko wari watiye imyenda. Hari ubwo ari iyiwe. Ubu nyine waje Imyenda niyo wazinduka kurangura. kuntira imyenda, njyewe nkanjye imyenda yanjye yose urikoreye ngo ugiye kugicana. Mbega umuhungu! Mbese iyi myenda ni iyi? Ubwo buryo ufite bukumariye nimba utashobora kwigurira imyenda ujyana kugicana, ubwo umaze iki? Umaze iki? Ntabwo nashobora kuguha. Imyenda ni iya Imana. No, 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 no. Ushatse kuvuga byiza ni iya. Iyi myenda isa. Ntabwo nayisiga bibaho, uramutse ntabwo bindeba. Ubu nyine iyi myenda. Ntabwo ari njye Oya, mugurira imyenda yo reka mubwire ko iyi myenda ishobora kuba isa n'iyawe. Uramukira vuba. Iyi myenda ishobora kuba isa n'iyawe. Isa n'iyanjye iki? Ariko biba bisa. Urambwira iki? Birasa man. Ntabwo twavuganye, ntabwo ari uku twavuganye. Umusore yaje kuntira imyenda yanjye, yaza kuyijyana cyane, ntabwo twabona. Nanjye nsanzwe iki ngiki. None se oya, reka mbabwire, muramaze kumfatira iyi myenda muri isa n'iyawe. Ese ubwo Hello. iyi myenda ni iyawe? Wala hello. Hello. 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 Erega buriya man igikira. Wala hello. Hello. Kaba kahe.